Umunsi nakoze stand up comedy bwa mbere, nari naraye i Kigali, nta hantu ngira ho kurara, nari naraye hanze ngenda. Naje ariko wa gatatu nje muri rehearsal, ndatsinda, mbona stage, nta hantu nari mfite ho kurara, naraye hanze ngenda. Buracya, bukeye njya gusenga kwa Gitwaza, njya mu masengesho ntanazi. Namanje narinjiye mbona ni ay'abagore, ndasohoka, ntegereza ya rusange ya saa 8, ndayasenga, bigeze saa 12 mvamo, njya aho haboro bambwiye ngo arabera shop, njyayo. Uwo munsi rero mbo wari umunsi ibyari byambayeho byose nabyo nari nitayeho, ahubwo nari kize umutima kuri stage, kuvuga nti ngiye gukora stage, bampaye stage nyine kandi bambwiye ko mfite ibintu bya hatari nyine. Wari umunsi udasanzwe nyine, nk'umuntu uturutse nk'ahantu mu cyaro, ubonye stage i Kigali, haraba harimo abasitari. Meet Me Tonight, ndabyibuka harimo Ariel Ways na Kivumbi King, ugiye gukora imbere yabo, ba Clapton Kibonke baba bahari, ni abantu usanzwe, ni abasitari nyine usanzwe ukurikirana, ugiye gukora imbere yabo. Nyine wari umunsi udasanzwe kuri njyewe. Ya. Blague uzi, si ufite mama wawe w'inshuti yawe? Mm. Blague uzi wateye mama wawe agaseka? Turi kumwe se cyane ateye muri Muri Jenny kumwe yayumva? bisanzwe. Turi kumwe bisanzwe. Yego, cyangwa wowe blague mama yaguteye? Eh, nayo irahari. Urahita itubwira. Mary. Mary ni umurokore. Rero kora ko mu rugo turi abahungu bane n'umukobwa umwe, umukobwa niwe bucura. Urabizi ukuntu ibihungu bikubagana bigira n'akavuyo. Mary yaravuze, twumvise avuga ngo afite icyaka cy'ubushera. Ubushera igikombe ubundi kigura turuwasi. Niba atarafite ibiceri siminga, afite icyaka cy'ubushera. Turavuga rero, Mary, tujya kukubwira ikintu dukorera njye na Petit Frère unkurikira. Abahungu bagira akavuyo, urabizi. Tujya kukubwira ikintu dukorera. Nugikora, turakugurira ubushera. Turakugura litiro 3 cyangwa kane k'ubushera. Ati, icyo kintu mukimbwiye. Ati Mary, nturi umurokore? Ati tubara uvuga ijambo ndagaswe ryo nyine tubikugurire.